Ajya gusura umukecuru. Hari umukecuru wari utuye inyuma y'umusozi, nuko abana bakajya bajya kumubaza ibibazo, hanyuma nawe akabaha uburenganzira bwo kumubaza ibibazo bashaka. Umwe mu bana babi mu mico no mu myifatire yarakugendeye agufatira inyoni. Arangije abwira abandi bana ati: "Ngiye guha uriya mukecuru ikizamini, ntago aragishobora." Afata ya nyoni ayishyira mu biganza bye, aravuga ati: "Ngiye kubaza uyu mukecuru nimba iyi nyoni ari nzima cyangwa se yapfuye. Uyu mukecuru navuga ko iyi nyoni ari nzima, nzahita nyihonyora hanyuma ipfe. Kandi navuga ko yapfuye, nzahita nyirekura yigurukire, hanyuma nabwo atsindwe." Nuko amubonye aramubaza ati: "Iki ni iki mfite mu biganza byanjye?" Umukecuru nawe ati: "Kubera iki se ufite iyo nyoni?" Undi nawe aramubaza: "Ni nzima cyangwa se yapfuye?" Umukecuru aramubwira ati: "Iyo nyoni ni nkawe mwana wanjye, ni nk'igihugu cyacu. Igihugu cyacu kiri mu biganza byawe."